bavuze ko ubutware buva ku mana autorité spirituelle ifite uburyo ikwiye gukora pwembe twavuze ko uha ubutware n'Imana kwe kumenya manda ye manda iba isobanura icyo iyo autorité igamije ivahe kagarukira he Pawulo aravuga amagambo akurikira aravuga abakorinto bakabiri ibice bitatu cyo ku murongo wa mbere zo ku murongo wa kane wa gatanu nako mbese noneho dutangiye kongera kwiyogeza cyangwa dukwiriye inzandiko zo kutwogeza mwandikiwe cyangwa zanditswe namwe nk'uko abandi bamwe bajya bazishaka nimwe rwandiko rwacu rwanditswe mu mitima yacu urwo abantu bose bamenya bakarusoma kandi koko bigaragara ko muri urwandiko rwa Kristo rwanditswe natwe rutandikishijwe wino ahubwo rwandikishijwe umwuka w'Imana ihoraho rutanditswe ku bisate by'amabuye ahubwo rwanditse ku by'inyama ari byo mitima yanyu ibyo nibyo byiringiro twiringira Imana ku bwa Kristo suko twihagije ubwacu ngo dutekereze ikintu cyose nkaho ari twe cyaturutseho ahubwo tubashishwa n'Imana amen ce n'est pas à dire que nous soyons par nous-mêmes capables de concevoir quelque chose comme venant de nous-mêmes notre capacité au contraire vient de Dieu ubushobozi bwawo uva ku kumana mu gihe cyose bataza gukoresha uko bishakiye ngo nabyo dukwa konseva nk'ibituruka kuri twe ahubwo ibyo dukora ibyo tuvuga bituruka ku mana niyo mpamvu ubushobozi bwayo bujyana natwe mwabivise nuvuga ngo Pawulo yarazi manda ye yarazi icyo umuhamagaro we ugamije akamenya n'ubushobozi bw'umuhamagaro aho uturutse nicyo akwiye kubukoresha hanyuma arakomeza avuga rero ibyerekeye imbago bahawe abakorinto bakabiri ibice 10:13-14 naho twe ntitwirata kurenza urugero ahubwo dutekereza urugero rwacu ko ruhwanye n'ingabano zaho Imana yatugeneye ngo tugere no kuri mwe ntidusingira kurenga ingabano zacu ngo tumere nk'abatageze kuri mwe kuko twageze no kuri mwe koko tuzanye ubutumwa bwiza bwa Kristo amen nous ne dépassons point nos limites hano ariho aravuga les limites par rapport yahantu abandi bavuze ubutumwa ko bafite urugabano rwabo na Pawulo bafite urwabo ariko cyane cyane ukuri kuri hano mu buryo bw'umwuka ariho imbago zijyanye no muhamagaro Petero imbago ze zari zigarukiye ku Bayuda imbago za Pawulo na mahanga yo yose muri iyo amen tusoma Bagalatiya Galatia igice cya mbere umurongo wa 7 Pawulo hano aravuga imbago za Petero n'imbago ze ahubwo babona yuko nahawe ubutumwa bwo kwigisha abatakebwe nk'uko Petero yahawe bwo kwigisha abakebwe kuko uwahaye Petero ubutware ngo atumwe ku bakebwe ari nawe wabumpaye nanjye ngo ntumwe ku banyamahanga amen amen izo ni imbago nuvuga ngo umwami Yesu yahaye Petero imbago zigarukira kuri bene wabo hanyuma aha Pawulo imbago zifata amahanga yo yose nuvuga ngo umuhamagaro ugira n'imbago zawo mu buryo bw'umwuka ndetse no mu buryo geografike nabyo ndaza kubaha urugero hano turi turavuga iki les limites du mandat limite Imana ihamagaye rero autorité spirituelle yayo cyangwa ubutware bwo mu mwuka bujyanye n'ikimana iguhamagariye
igimana yahamagaraga Mose yamubwiye iki Mose ayibwiye ko atazi kuvuga Imana yamubwiye ngo ninde atera kuvuga cyangwa uburage avuga ati ntacyo ndaguha mukuru wawe Aaron azakubera akanwa ngo nawe uzamubera Imana ngo Aaron azakubera akanwa ngo aza bakanwa kawe nawe uzamubera nk'Imana uwo uzajya umubwira hanyuma nawe asubire mu byo wavuze nk'uko ugiye nkubwira nawe ukajya kuvuga uzajya ubwira Aaron nawe avuge umubwire n'ibyo akora akore bageze kuri kwa Farao byagenze gute ibice bitatu mwageze tujye ku bice bine umurongo wa 11 10 ore kuri 10 Mose abwira Uwiteka ati mwami na mbere sindi ntyoza mu magambo n'ubu nubwo uvuganye nanjye umugaragu wawe kuko ntabasha kuvuga vuba kandi ururimi rwanjye rugatinda Uwiteka aramubwira ati ninde waremye akanwa k'umuntu cyangwa ninde utera uburagi cyangwa upfa amatwi cyangwa uhumura cyangwa uhumisha sinjye Uwiteka ubikora nuko none igenda nanjye nzajya mbana n'akanwa kawe nkwigisha ibyo uvuga amen amen musome neza mu 16 mwumve ibyo Imana ivuze kandi azajya akubwirira abantu azakubera kanwa nawe uzamubera nk'Imana amen wayumvise Moise azamera azamera nk'Imana Aaron nawe amubera kanwa none umuhamagaro wa Musa mwabumvise umuhamagaro wa Aaron mwabumvise Aaron ntabwo yari kwifuza kuri uwo muhamagaro wa Mose ntabwo byari gukunda tuza kubona rero baragiye muri mission bageze kwa Farao ibice birindwi byago biratangiye umurongo w'umunani Uwiteka abwira Mose na Aaron ati Farao nababwira ati mukore igitangaza kibahamye ubwire Aaron uti endi inkoni witwaje uyijugunye hasi imbere ya Farao kugira ngo ihinduke inzoka ninde atwaye inkoni Aaron yese inkoni yari yande none kubera iki iyo nkoni yari ya Mose none Aaron ni wifite ninde wayijugunye hasi kugira ngo ibe inzoka Mose abwira Aaron jugunya ninde ariho arakomanda undi ninde mukuru mu myaka kuko Aaron atavuze we petit frère mu mwamagaro ntago ari ibyo iya magaro wishaka amen uguturanya kwayo ntabwo umwana w'umuntu ashobora kukwinjiramo Imana itoranya wishaka Imana yatoranyije Mose nubwo ari muto Aaron yamurushaga imyaka 3 sibyo ariko Mose yabwiraga Aaron koriki Aaron akagikora kubera iki twabonye iki muri ya definition y'autorité twabonye ko commandement arakomanda hanyuma bikaba exécuté bya bintu bitatu byuka commande gutegeka hanyuma obligé na obéir Aaron kubera ko yarazi ko murumuna we yavuganye n'Imana yatezaga kwemera ibyo avuze akabikora akumvira ngo ntiyabonaga Mose yabonaga autorité y'Imana kubera ko autorité ya Mose yari autorité authentique ntabwo ayiheshwa na position officielle ahubwo n'Imana yamwapointinze n'Imana yamuhamagaye mwayumvise limite ya Aaron no kuguma mu mbago z'ijambo rya Mose ntabwo yari gukora ibindi niwe atwaye inkoni ariko ntashobora kuyikoza icyo ashaka akoza iyo nkoni icyo Mose yavuze
aho turabona limitero za authority, turabona imbago. Manda ya Aroni yari manda yo kumvira icyo Mose avuze. Na Mose manda ye kwari kumvira icyo Uwiteka avuze. Mwese afite limite akoreramo. Mana shimwe. Dawidi. Igihe Dawidi yaramaze gusigwa amavuta ariko umwami Sauli atarapfa. Anyuma Sauli amuhiga ngo amwice. Byageze ahantu aho abagaragu ba Dawidi bavuga ngo dore arasinziriye ngo niyo nicyo gihe cy'Imana iguhaye kugira ngo umwikize. Yaravuze ngo biragahera sinarambura ukuboko kwanjye kuwasizwe amavuta n'Uwiteka. Wamusize niwe azamenya icyo uko mukoze. Nigeze avuga ngo arantindiye kujya ku ngoma. Oya. Dawidi yari azi l'autorité. Uyu mugabo nubwo ari unyamafuti, uyu Sauli nubwo yatemana umugongo ariko yasizwe amavuta n'Imana. Genda rokonisa authenticité ya autorité ye. Autorité spirituelle ya Sauli ntabwo yayibye, ntabwo iva muri position officielle, ahubwo n'Imana yamuhamagaye. Nuko yitwaye nabi muri autorité, ahubwo ngo ayikoreshe neza akayikoresha nabi kugeza aho atsemba abatambyi b'Imana umugi wose akawurangiza, kuko abatambyi bari bafite umugi wabo. Yarishe abatambyi benshi. Nuvuga ngo Dawidi yari azi l'autorité y'ukuri ko nta n'umwe ndavuga iva ku Mana. N'Imana ubwayo nikwiye kudiringa no muntu. Ndavuga autorité iva ku Mana. Hano turi mu by'ubwami bw'Imana. Amen. Ibitandukanye bya bindi bya Rome 13 mwabyumva. None Dawidi ntago yigeze arenga imbibe za autorité. Tant que Sauli akiriho, Dawidi akwiye kumwumvira. Yego azajya amuhunga namwice, ariko nta na rimwe azamurwanya. Murayumva? Kuko arabizi ko uwamusizige nikigera azamugeza mu cyo yamusigiye. Ntabwo ari wazigeza mu byo yasigiwe, Imana yamusize n'izamugeza mu byo yasigiwe. Yosuwa yari umugaragu wa Mose. Igihe cyose bari mu butayu imyaka 40, Yosuwa yari umugaragu wa Mose. Umunsi Mose yapfaga, uva ku Imana yabanje kumubwira Mose ngo genda urambike ibiganza kuri Yosuwa umugaragu wawe, ndafata umwuka wawe mushyire kuri Yosuwa, niwe azageza ubwoko mu bisezerano. Imana ibwira Yosuwa ikintu gikomeye ngo uhereye ubu ngo ndatangira kugukuza imbere y'ubwoko, bamenye ko nzabana nawe uko nabanye na Mose. Wayibise ubwoko bwose bwaravuze bati nkuko twumviraga Mose tuzakumvira, kuko bararokonesheje ko autorité spirituelle ya Yosuwa ni ukuri. Mu itorero ya Yerusalemu hariho abantu bari rokoni muri autorité yabo. Paulo yabise inkingi, le colonne, hariya mu Bagalatiya igice cya mbere twasomye. Hari abakozi b'Imana benshi ariko arabitwaga inkingi, le colonne. Soma umurongo wa 17 ugeze kuri 19 icya mbere. Cyangwa ngo nzamuke njye i Yerusalemu gusanga abambanjirije kuba intumwa, ahubwo nagiye muri Arabiya kandi mvuyeyo nsubira i Damasiko. Nuko imyaka 3 ishize ndazamuka njya i Yerusalemu gusura Kefa, mara iwe iminsi 15. Ariko mu zindi ntumwa nta wundi nabonye keretse Yakobo mwene nyina w'Umwami Yesu. Ndabarahira imbere y'Imana yuko ibyo mbibandikiye ntabeshye. Amen. Amen. Bariya ba Kefa na ba Yakobo nibo bitwaga inkingi, kuko umwami yamubwiye ati nagende abonane nabo kugira ngo bamenye ko uwabahamagaye niwe nawe umuhamagaye, kandi ko atamuhamagaye ngo abasimbure, ahubwo umuntu wese afite imbibezi. Donc il ne constitue aucunement de menace. Ntabwo ari menace ku mihamagaro yabo. Wabibise? Imana yamubwiye genda ubonane nabariye ko bamubanjirije muri uwo murimo w'ubwami. Amen. Hanyuma turaza ko iyo ni autorité légitime, autorité y'ukuri,
n'ubutware bw'ukuri hein budaturuka kuri position officielle. Amen. Uretse urashaka kureba rero l'autorité usurpée ubutware bw'umuntu yibo ubutware agakora mu butware butari bubwe l'autorité usurpée usurpée no kwiba we isotoproclame hein najyo bibaho dusome ibyakozwe n'umwa 19:13-14 ariko inzererezi zimwe zo mu Bayuda nazo zirukanaga abadayimoni zihimbira kuvuga izina ry'umwami Yesu kubatiwe n'abadayimoni zibiti ndabategetse mu izina rya Yesu uwo Pawulo avuga kandi hariho abahungu barindwi w'umuyuda bitwaga Sikewa umwe mu batambyi bakuru bagenzaga batyo. Amen. Bariya abana ba baragiye kwirukana abadayimoni ngo mu izina ryande ngo rya Yesu uwo Pawulo avuga abadayimoni bababwiye iki dusomere 15. Bukeye dayimoni arabasubiza ati Yesu ndamuzi na Pawulo ndamumenye ariko mwebweho muri bande Yesu ndamuzi uwo Yesu muravuga muturukana mu izina rye turamuzi na Pawulo nawe turamuzi mwebwe muri bande nuvuga ngo mu isi y'umwuka bazi kumenya ubutware nyabwo buva ku mana n'ubutware umuntu yihaye ushobora kubeshya abantu ugakora mu butware utari bw'Imana ariko mu isi y'umwuka ntabwo wabeshya kuko mu isi y'umwuka ibintu yose yambaye ubusa nk'abari abana basikiye si ko mavuze les sept filles de Seva iyo baza nk'uri gwasu ya Afrika bakibagabanya umwe akajya muri Angola nakaza hano undi akaza na hehe sibyo bakazana n'ibikabyo byabo noneho bakaza rero mugakorera ibiterane ne nibava no muvuga muti abakozi bano bigitangaza seriously ariko kandi atari byo ntago rero mu isi y'umwuka bashobora kubeshya na ubizi ko bwa rwa mbere bashobora kuba baragiye bakabwiriza nawe ahantu sinabimenye ariko dayimoni yabwiye ati Yesu turamuzi na Paul turamuzi muri bande nuvuga ngo dayimoni hano zigagaje ino autorité usurpée mwebwe mu iby ubutware butari bwanyu ntabwo Yesu abazi ntiyanabatumye turashobora rero gukorera dazino twite isurpe tushobora mu butware twibye tukimpressiona abantu ariko ntabwo dushobora kuimpressiona abadayimoni bishoboka kubera iki kuko ntabwo dufite dunamis twishe muri exousia ariko nta dunamis dufite kuko nta autorité bafite kwirukana abadayimoni bishe muri autorité itariyo donc pouvoir ntayihari uko pouvoir il confirme l'autorité ubutware bushimangirwa n'imbaraga zibuherekeza ntabwo ari amagambo gusa wo iyo umenye ko umururaje runaka baramusezereye nubwo yakwambara uniforme nifurimbi wahagarara umaze kumenya ko bamusezereye wayumva azaba ariho arakoresha autorité yibye kuko baramusezereye ni umunyamanyanga wowe warabimenye ko wamusezereye koma ntabwo ushobora guhagarika ugiye no kumuha ruswa uza urwaye nawe umutwe kandi nta hantu yajya kukujyana kuri polisi ntibamuzi baramusezereye autorité rero irakora en chaîne de commandement autorité ifite uruhererekane autorité ikora muri chaîne de commandement. Amen. Donc l'autorité fonctionne en chaîne de commandement. Quand vous avez Matthieu 8:10, na abgari wowe iheraho sinawe irangiriraho. Autorité ni chaîne. Nuruhererekane. Ubutware mu bwami bw'Imana nuruhererekane n'ubutware mu isi nabwo nuruhererekane. Umutware w'abasirikare aramusubiza ati mwami ntibinkwiriye yuko winjira mu nzu yanjye ahubwo utegeka gusa umugaragu wanjye arakira kuko nanjye ndi umuntu utwarwa n'abandi
mfite abasirikare ntware. Iyo mbwiye mwe nti genda aragenda, nabwira undi ati ngwino akaza, nabwira umugaragu wanjye nti kora iki akagikora. Amen. Hanyuma Yesu bigenda gute? Yesu abyumvise aratangara. Yesu ibaze Imana iratangara ngo Yesu atangara uriya mugabo ngo muri Israel. Abwira abamukurikiye ati ndababwira ukuri yuko ntabwo nari nabona kwizera kungana gutya habe no mu Bisirayeli. Amen. Amen. Uriya mugabo kwizera kwe yakuvomye. Kwizera kwe yakuvomye ko yamenye comment opère l'autorité. Yamenye ukuntu autorité y'ukuri ikora. Ikora muri chaîne de commandement. Nuvuga ngo autorité ufite izagikora yumvirwe igihe cyose nawe autorité y'ejuru yawe uyumvira. Wayumvise? Nugomera autorité iyo hejuru yawe nawe baza kugomera. Kuko icyo gihe chaîne de commandement izabikatitse. Uruwerekano za ruha ruhagaze. Ati mwami, ati nange ndi umusirikare, mfite abasirikare ijana ntwara. Umwe mubwiye ngo genda aragenda, garuka aragaruka. None wowe l'autorité suprême voilà. Ni wowe dukomozaho autorité. Nakayizari mpagarariye hano muri iki gihugu. Na ubwe autorité ye ifiteho ituruka kuri wowe. Kuko ushatse none munsi Roma ntiyabaho. Ni wowe autorité suprême. Baba Kayizari bari beje ariko ni wowe autorité suprême. None urinde kuzi wanje ngo bikoreke. Dieu ubwo injira mu ryanje ifite ububasha kandi mfite abasirikare ijana gusa. Ntabwo ari na batayo abasirikare ijana. Ijambo ryanjye rirakora muri limiti y'abasirikare ijana rirakora. Sibye? Yego, ntabwo ryakora onivuye batayo ariko mu bugiwe nahawe ijana ko itwa santenier ijana rirakora. None wowe l'autorité suprême ntabwo ukwiye kwirusha nguze. Vuga ijambo rimwe gusa uriya mugaragu wanjye ariya arakira. Birivuga ngo Yesu aramureba arata il a compris mécanisme et autorité. Yamenye ukuntu autorité ikora. Igihe cyose uriya yumvira Kayizari nawe ariya muri Israel bazamumvira nubwo atari mu Israel. Sibyo? Nubwo ngo l'autorité ikora muri chaîne de commandement. Buri rwego rukwiye kumvira urwego rukuru rukuriye. Kuri ko autorité ikora ariko ni wigomeka ku rwego rugukuriye nawe uratakaje legitimité. Ya legitimité uzaba wisha muri autorité ariko itagifite legitimité itakemerwa kuko ni kwikora. Babyumvise? Amen. Nuvuga iki? Nuvuga ngo mu bwami bw'Imana turaza rero kuri cya kibazo tubavuze mbere. Mu bwami bw'Imana hari inzego ariko zose zikomoza ubutware bwazo ku mwami Yesu. Mwami Yesu nawe akomoza ubutware bwe kuri se. Amen. Dieu c'est la source. Amen. Ya autorité yose mu ijuru no mu isi. Imana ishimwe. Na niwa muntu Satani ubwe nubwo agomera Imana yarabyemeye agikugerageza yubu. Yaravuze ngo sinshobora kumugerageza ko waramugose. Nuvuga ngo autorité Imana ya Satani iri limite. Ntiri hari imbago. Amen. Satani akora mu mbago. Nashobora kurenga imbago. Imana ishimwe. Ngo mukureho gusa umpe gusa upfumu ukingura kugigato gusa. Urebe ko ntamugerageza noneho akakuvaho. Ni Imana yamutorije. Tigenda ariko ntukore ku mubiri we. Murabona? Hanyuma ntukore ku mutima we. Byagiye etape par etape. Noneho Satani arinjira rero kuri iyo bwezaho agira no ku mubiri we. Ariko Imana imubuza kugera ku bugingo. Nivuga ngo Satani nawe afite autorité yego. Afite na dunamis, afite na pouvoir. Ariko biri limite. Biri mu mbago runaka Imana yamuhaye. Imana ishimwe. L'autorité déléguée. La délégation de l'autorité. L'autorité déléguée, nous avons urwego runaka rushobora gufata autorité yarwo
rukayiha undi suvuga ngo rwabaye c'est pas une autorité démissionnaire nagwa démissionne nuvuga ngo ari byo yagakoze kubera impamvu runaka kandi yo ntagukiye gukererwa none akaderega autorité ye akira genda ukore nko kugiye nagakoze njye bita l'autorité déléguée Matayo 10:28 Amazina y'intumwa 12 naya uwa mbere ni Simoni witwaga Petero na Andereya mwene se na Yakobo mwene Zebedayo na Yohana mwene se na Filipo na Bartolomayo na Toma na Matayo umukoresha w'ikoro na Yakobo mwene Alfayo na Tadayo na Simoni Zerote na Yuda Iskariota ari wa mugambaniye abo 12 Yesu arabatuma abategeka ati muzajye mu wapagani cyangwa mu midugudu y'abasamariya ahubwo mujye mu ntama zazimiye z'umuryango wa Isiraheli ni mugende mwigisha muti ubwami bwo mu ijuru buri hafi mukize abarwayi muzura abapfuye mukize ababembe mwirukana abadayimoni mwahera ubusa namwe mujye mutangira ubundi amen tukiraho nago mumvise ko na Yuda arimo nawe ahawe autorité déléguée ntabwo aragamenera Yesu azamugambanira ariko nawe yitwa intumwa uvuga ngo ibyo bakoreshejwe n'abadayimoni na Yuda baramumviye n'abadayimoni bumviye Yuda kubera iki autorité déléguée wayibise ntabwo ari abari 12 gusa Luka 11 hari abandi yohereje bitari bari 12 gusa nabo abaha delegation ya autorité ye hanyuma y'ibyo umwami Yesu aturanya abandi 70 atuma babiri babiri ngo bamubanzirize bajye mu midugudu yose naho yayindaga kujya hose amen nivuga ngo mwabonye nabwo Yesu gusa yadereze autorité kuri babandi 12 yaranadereze no kubandi 70 mu bigishwa aho tubona iki tubona yuko l'autorité déléguée ikora nka autorité nyirizina kuko izaba daimoni babumviye na Yuda bakamumvira ntago babonaga Yuda babonaga ndeye Yesu kuko izaba ari abana basikewa batabumviye ntabo batumye nduvuga ngo nta mwamagaro bari bafite nta autorité iyo mwamagaro nta na dunamisi bafite none bariya 12 na bariya 70 babaye délégué na autorité légitime ariwe Yesu Kristo noneho ahitabaha na dunamis ngo mugende mukore nkuko gena gakoze abadayimoni bo babona ntibabona mwebwe nubwo we Yuda bakubona mu kuna amafaranga y'ikaruza auza yazira sibyo ariko mugiye ngwa autorité ntago tutunyanga batubona ko autorité yanjye irakwambitse ubwambure bwawe ntabwo uza kuboneka Imana yagwa icyubahiro niyo mpamvu iyo duhamagawe na Yesu tukaguma mu muhamagaro wacu akaduha dunamis amavuta ajyanye n'umuhamagaro nubwo turi abantu b'intege nke mu isi y'umwuka ya autorité ya Yesu iradukavaringa abadayimoni batubona twebwe abanyantege nke babona nyirubwite Imana yabwa icyubahiro iyo murabyumva niyo tema kugira ngo kava la couverture spirituelle nuvuga ngo rero iyo l'autorité iri délégué uwo badereze autorité uwo bahaye iyo autorité uwo bahaye ubwo butware ubwo butware buramutwikira mu buryo mu isi y'umwuka aboneka mu ishusho y'uriya wamuhaye iyo autorité abadayimoni iyo batubonye ntibabona twebwe babona surikinuza délégué waduhaye iyo autorité amen mwumvise uko autorité délégué ikora amen birajyana niki na la chaîne de commandement autorité igira imbaraga igihe cyose yumviye iyikuri mbere ko tugera kuri point ya nyuma nidufate uriya
Dema yagiranye na wa Paulo imirimo yose bakoranye barakoranye. Dema amaze kure kuva mu muhamagaro agahita asubira mu isi akajya Tesalonike. Abadayimoni bongeye kumumvira nubwo bibiri tabivuga abadayimoni bari kumumvira. Iyo avuga ngo twari tubikora gutya akumva ngo hariya ngo ari umurwayi amadayimoni yateye ikibazo. Amadayimoni yari kumubwira ibyo yabwiye abana basi ahubwo iyo yari kumubwira ati wowe wahemutse watati igihango pugenda. Amadayimoni yari kumubwira ati ahubwo wowe rindira gato uzadusanga aho turi kandi uza kubitwa izina zacu wowe twebwe ntaho tuye tunabimenya wowe wagize amahirwe none urayitesheje. Abadayimoni barazi gukoba kugeza murabyumva. Tugeze kuri point ya nyuma rero iyo tugiye mu ntambara y'umwuka iyo tugiye mu ntambara y'umwuka gusengera ari abantu cyangwa gusengera intara runaka delivre de territoire cyangwa ima tugiye mu gihugu runaka tuvuge tugiye muri Malaisie. Muri Malaisie hariho de puissance zo muri Malaisie buri territoire yose yo kwisi ifite ibyo bita les princes territoriaux. Buri territoire yose yo kwisi buri gace kose gafite abatware bako mu isi y'umwuka babandi twasomye Abefeso 6:12 barahari bariya barigamaganije territoire zo kwisi. Okay, none iyo tugiye rero muri territoire runaka tukaba twebwe turi abakristo b'ukuri cyangwa mu ijambo ryiza turabigishwa ba Yesu bariya ba autorité spirituelle bari muri territoire baratumenya ranka zacu baramenya amapete na yahe numuhamagaro n'amavuta ajyanye numuhamagaro. Icyo ni cya mbere nago ushobora kwiyita kanaka kandi atari byo mu isi y'umwuka barabimenya uriya umwami Yesu yamuhamagariye ibi abifiteho ni autorité légitime kandi afite na dunamis barumvira. Ni ukuvuga ngo rero ibyabaye mu kirere cy'ubuperesi ariyo Iran ya kino gihe igihe cya Daniyeli arasenga asengera biriya bintu yabonye bizaba biteye ubwoba sibyo ngo rekalamite Daniyeli 10 twabisomye mu ntambara zizaba arasenga n'indi mana yohereje Marayika Gabriel sibyo. None ngo kuva umunsi wa mbere Daniyeli yatangiye gufata gahunda yo kuinvolvinga bagenzi be amen kugira ngo basenge ngo Imana yatanze igisubizo Gabriel araza ari mu rwego amarayika first class sibyo ni archange araje ngo ageze mu kirere cy'ubuperesi cya Iran. Ibikomangoma bya Iran c'est pas des petits esprits abategetse Persi cyo gihe bataragomera Imana ni bagenzi ba Gabriel nabo bari kuri Iran ya Gabriel nabo bari kuri abakerubi wabivise abakerubi n'abaserafi ngo baramuhagarika ruvuga ngo abamuhagaritse nawo mu rwego rwe. Mu bisanzwe iyo hari ikibazo no mu nzego za gisirikare nuvuga ngo barubaha ranke y'umuntu sibyo mu muri za auditora militaire je pense nuvuga ngo ntago afata umuntu w'umuserija sibyo ngo hanyuma ari we ajya l'autorité ihagararaho ikwiye kuba iri kuri nivo yereye nuvuga ngo no mu isi y'umwuka ntabwo ari marayika wese yahagaritse Gabriel nawa marayika bari baziranye n'abarkanje nabo baramuhagaritse kandi bari benshi bamuhagaritse agerageza biranga kumara ibyumweru bitatu noneho Imana yohereza ramfor iva mu ijuru yohereza Mikayeli araza rero niho barwanye afungura inzira Gabriel abona kubanyuramo aza kwa Danieli. Biriya byabaye niyo tusoma muri Daniel sibyo biriya byabaye muri Daniel 10 sibyo ukagenda niwe biriya byabaye niko bimeze no mu mihamagaro yacu mu itorero
nuvuga ngo murabona Yesu yahamagaye abigishwa benshi la foule yabigishwa muri foule muri abo benshi aturanya 12 yaje kwita intumwa muri abo 12 aturanyamo batatu Petero Yohana na Yakobo murabona bose arabakunda ariko buri rwego rufite icyo yarugeneye revelation ibyo yabwiraga rubanda imwizera sibyo yabwiraga intumwa no mu ntumwa bari abatatu yaberetse ibyateretse abandi wabivise ni kuvuga rero mu isi y'umwuka tukwiye kumenya kuguma muri limite zacu z'imihamagaro yacu ese nahamagare wiki ntabwo uzagendera mu mavuta arenze umuhamagaro wawe buri muhamagaro ufite amavuta yawo pasteur afite amavuta ye evangeliste umva kutumwa afite amavuta ye dore Filipo yatangira mu diakoni munyuma aba umuvuga butumwa siwe yazanye ubutumwa muri Samaria ninde wabasengeye bakiri umwuka wera Petero murabona ariko imbago za Filipo bwari ubutumwa bugaherekezwa n'ibitangaza n'ibimenyetso iyo ni anointing y'umuvuga butumwa ubutumwa buzavugwa ibitangaza n'ibimenyetso uvuga ngo Yesu aremeza ubwo butumwa kwa rubwe ariko hari ibindi byo mu rwego rero rw'intumwa niyo mpamvu Filipo yamenye limite ze none atumaho ba Petero kuko hari indi anointing ikenewe ntabwo yavuze ngo noneho nange birema biragenda bade baranyumvira nabaye igitangaza oya ibyo ni byo mu gihe cyacu katsume yego zuma ibice 8 dusome ku murongo wa mbere tangire ndazakubwira wagarukira uheriye uwo munsi haduka akarengane gakomeye mu itero rya Yerusalemu bose batatanira mu bihugu by'i Yudaya ni Samaria keretse intumwa abantu bubahaga Imana bahamba Stefano baramuburugira cyane ariko Sauli we akomeza guca igikuba mu itorero no kuryonona cyane akinjira mu mazu yose agafata abagabo n'abagore akabakurubana mu nzu y'imbushye nuko abatatanye bajya hose bamamaza ijambo ry'Imana Filipo aramanuka ajya mu mudugudu w'i Samaria ababwiriza ibya Kristo abaho benshi baraterana bumva ibyo Filipo avuga n'umutima uhuye bamwitayeho bumvise kandi babonye imenyetso yakoraga kuko benshi muri bo bari bafite abadayimoni babavamo basakuza cyane n'abari baremaye n'abacumbagira benshi barakira hawe umunezero mwinshi muri uwo mudugudu hariho umuntu w'umukonikoni witwaga Simoni wabaga muri uwo mudugudu agatangaza ubwoko bw'abasamariya akiyita ukomeye baramwumvaga bamwitayeho bose abakomeye n'aboroheje bati uyu ni umuntu niwe mbaraga y'Imana yitwa ikomeye icyatumaga bamwitaho nuko uhereye kera yajyaga abatangirisha iby'ubukonikoni bwe ariko bamaze kwizera ubutumwa bwiza Filipo ababwira bw'ubwami bw'Imana n'ubw'izina rya Yesu Kristo barabatizwa abagabo n'abagore na Simoni ubwe aremera kandi amaze kubatizwa agumya kubana na Filipo abonye uburyo akora ibimenyetso n'imirimo ikomeye arumirwa nuko intumwa zari Yerusalemu zumvise yuko abasamariya bemeye ijambo ry'Imana zibatumaho Petero na Yohana nabo basohoyeho barabasabira ngo bahabwe umwuka wera kuko hari hataragira n'umwe wo muri bo amanukira ahubwo bari barabatijwe gusa mu izina ry'umwami Yesu nuko barambikaho ibiganza bahabwa umwuka wera amen amen aha ni ushusho neza ibereka imihamagaro n'imbago zayo wabyumvise turabona umuhamagaro umuvuga butumwa n'umuhamagaro w'intumwa wabyumvise mu bisanzwe iri yari sha missionnaire ya Filipo si Filipo se wabwirije nduvuga ngo biriya bimenyetso byakoretse bijyanye n'umuvuga butumwa ariko iyo dimension rero ya Saint Esprit y'umwuka wera murumva yuko byatezwe kwintumwa zihagera kuko barabatijwe bamaze kwizera ariko nta n'umwe bwahabwe umwuka wera nduvuga ngo rero Filipo yamenye limite ze na niyo mpamvu yashoje umuhamagaro we neza ndetse Imana igahita inamushima igahita iha impano y'ubuhanuzi abakobwa be babiri
bane huko ariko muhamagaro yatangiye kuba umudiyakoni Imana iramukuza none imuha umuhamagaro umuvuga butumwa n'amavuta yumuvuga butumwa ibimenyesho n'ibimenyesho bitangaza bikamwerekeza n'abakobwa be Imana dore Imana yabahaye numwe muri babandi barindwi ducumbikiriwe uwo yarafite abakobwa bane babari bahanuraga amen wara iyo famiye ntifite umugisha yo yari ifite umugisha nubwo nta madorari yari ifite umugisha mu buryo intumwa n'abakozi b'Imana bavaga za Yerusalemu bagacumbika iwe urumva umugisha wari uhari habaga amaswari imigoroba y'umugisha agabo agahanura abakobwa bane nabo bagahanura hanyuma kartiyo zikaza Filipo akayikubita ubutumwa inyonjo zigatumuka mbega bitangaza Imana ishimwe ngiubu bwabwe Imana amen umunezero si urutuwe n'uwahe ngabantu ngo bungutse ibikini bikini gitangaza ubu rero bari mu ijuru rero barategereje ngaho rero ndetse mu kurangiza muri make umukristu wese angana n'undi kuko yumvise ubutumwa bwiza bumwe barabatizwa mu mazi menshi bagahabwa impano y'umuka umuka wera bagatera intambwe kubatizwa mu muka no mu muriro kwisezerano n'irya bose hanyuma gatawe rero imihamagaro iratandukanye aho niyo bitangira gutandukana kubera ko ni Imana ihamagara kwishaka kandi buri muhamagaro ufite amavuta ya yao aya mavuta muyite dunamis amen uriya muhamagaro muyite exousia amen nujya muhamagaro utari wawe ntabwo bizakunda kubera yuko uzabura dunamis amadayimoni azakoze isoni kuko amadayimoni arazi umuntu wese nicyo yamagariwe nugera muhamagaro utari wawe ukagenda muri malezi ukiyita kanaka kanata atari byo kirese nubeshya abantu ariko muri domaine spirituel nimba hariyo de puissance spirituelle za ukubita hasi le don spirituel zishobora kuba exercer n'uwari wese mu itorero kuko umukatanga uko ashaka ariko umuhamagaro ni kindi kuko umuhamagaro ujyanye na maturité kuko kuba ukuze twavuze iki imbere waguha amavuta ya Eliya watwikaba abantu siyo ariko ashobora kuba bamwe nibashasha bakizwa vuba wera nibazi ukuntu Eliya yatwitse abantu gatuwasome turangirize kuri uwo muriro wa Eliya nuko hashize iminsi myinshi ijambo ry'Uwiteka rigera kuri Eliya ubwo wari umwaka wa gatatu inzara iteye riti genda wiyereke Ahabu nanjye nzavubira isi imvura nuko Eliya aragenda ajya kwiyereka Ahabu icyo gihe inzara yari nyinshi cyane i Samariya Eliya arabasubiza ati niba ndi umuntu w'Imana umuriro nuve mu ijuru ugutwikane n'ingabo zawe uko ari 50 ako kanya umuriro amen yatwitse abantu bangahe oya bose abantu ijana umva umuriro uroroshye iyo rero niki na mavuta Eliya ajyanye n'umuhamagaro umva ko na marayika ubwo yari ahari ko marayika niba aje kumbwira ati noneho genda ni ukuvuga ngo rero iyo Imana ihamagaye umuhamagaro itanga n'amavuta ajyanye n'umuhamagaro hanyuma wowe wahamagawe uri responsable ya gestion y'umuhamagaro hari isomo ryitwa la gestion du ministère uko bajera umuhamagaro n'irindi somo rikurikira ibito turavuga la gestion du ministère ni gute management y'umuhamagaro iba mu mwami noneho mukurangiza rero bavandimwe no kumenya ngo wowe ntuzigere wita kubyo Imana itaguhamagariye nuzigere wisumbukuruza uno munsi ari kintu cy'akavuyo kiri mu bukristo umurimo w'Imana urakinishwa ko abantu ntibigishwa
muzarebe ariho namaturo menshi atazire ministere no bamwe bazi kutorero ngo hari ngo pastor ngo na mwarimu ngo nibiki urabona bya byose abandi nawo hari ngo diakoni ngo ashidikoni nibiki byose sibyo ibyo ntago biri muri bibilia nuvuga ngo ari ibintu bijyanye na institution religieuse abantu bagiye bashiraho ariko l'église neo testamentaire itoro ryo musirano risha rikora mu buryo twavuze kuko imana ntiyahindutse ijambo ryayo ntiyahindutse abantu bagiye bakreya ibintu byabo imana ntago iri muri ibyo wabimbise uko ni ku imana ikora na ni kwizakora kwiza kwihereza amen ibyo mujya gukora bindi byo ama structure yanyu ibyo ni byanyu ariko imana ikora muri ubwo buryo imana irahamagara kandi umuhamagaro wayo niyo ubwayo biturukaho si wowe usenguma ndashaka mpamagariwe kubintumwa ndashaka mpamagariwe ibyo ni imana ibikora ni imana ihamagara ntabwo yari yavuze ngo ndashaka umuhamagare imana ni ihamagara kandi uyihamagaye imana imuha equipement spirituel ariyo amavuta amen kandi iguhamagaye mu murima wayo iguha n'isuka rijyanye naho uzahinga ikivi cyawo isuka ntabwo uriyizana ntabwo bya bintu byo kundegera mujya mujya hari mugajya gushaka abakozi ugasanga batunze n'ibikoresho byabo imana iguhamagaye niguha n'ibikoresho n'isuka umurima n'uwayo umuhamagaro n'uwayo n'isuka ni yayo wowe uzana umutima wawe gusa amen hanyuma uyu muhamagaro ukwiye gusobanurirwa neza limite zawo imbago zawo kuko amavuta uzahabwa ntazarenga imbago y'umuhamagaro nimba warahamagawe tuvuge nka Filipo iya avuga ati rero ndabona abadayimoni baranyumvira ibitangaza n'abanyuma Petero ari wabikora nuranye birakoreka noneho ari iyi ni chef yanjye iyo ni murima wanjye iyi ni Samaria yanjye yabwira ibibazo uriya Simoni mukonikoni yari gute yari kumugiraho authority mwabibise impamvu Filipo yakubise hasi mu imbaraga z'uriya mukonikoni ni Simoni magicien ni kubera ko izo mbaraga zakoreshaga Simoni mukonikoni ni zabonye Filipo l'evangeliste gusa zabonye diriyo aba god generals yabona abajenero b'imana bari abari Yerusalemu bari aba Petero bari aba Yohana haleluya hanyuma mu isi umwuka nago babona aba Petero Yohana babona mwenyewe bwana wa mabwana mfalme wa wafalme Mungu mwenye nguvu haleluya yawe mwenyewe haleluya niyo mpamvu rero byose byakoretse uyu munsi na kavuyo akavuyo gusa umuntu abura akazi ngo ushinga itorero bagiye gushyiraho cooperative y'ibirayi bagiye kuragura ibirayi babura iyo bakinisha wazana rya hembe yari ikibazo gikomeye cyane ndibaza ko hari ikintu nibura mwumvise amen twanzure rero twese twaramaga umuhamagaro w'ukizwa tukabatizwa mu mazi menshi tugahabwa impano y'umwuka wera tukabatizwa umwuka no mu muriro tugahabwa impano zitandukanye uko umugasha ashaka ariko imihamagaro rero ni Imana ihamagara uwishaka kandi uyihamagaye imuha n'amavuta ajyanye n'umuhamagaro akwiye kumenya rero imbago z'umuhamagaro we kuko natazimenya karenga y'amavuta nabwo arenga yo aguma handi azahura n'ingorane niyo mpamvu mbere yo kujya kwataka le puissance kwataka ibintu uzajya ubanza se mbifitiye manda ese mfite manda ese mfite umuhamagaro ese hari amavuta ajyanye n'ibyo kugira ngo nuje guhura n'ingorane amen wabibise reka nshimire imana abantu bose twafatanije umurimo hano amen ari abayoboraga gahunda pastor celestin mama gema watwandikiraga ari nete wadusomeraga akatiwa mu ndirimbo n'abandi bagufasha kudahari abari mu byuma hariya twakoranye abakora amasuku hariya mu bwiherero n'abandi bose bagiye bakora imirimo itandukanye abo nabo tugenda tutibuka bose imana ibaha umugisha amen haleluya kubera ko icyumweru presque cyose kiba cyara
kozemo abantu benshi batandukanye aho bose Imana irabazi Imana ibahe umugisha amen kandi bagwirize ishaka barushize gukorera Imana amen.